Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Boneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa n'izo gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ari nako kandi mboneraho gukomeza kubifuriza intangiriro nziza z'icyumweru twihuse cyane rero tudatinze nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu. Ndagira ngo munyemerere tugaruke kuri ano makuru yihutirwa avuga ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame yirukanye abofisiye 36 mu gipolisi cy'u Rwanda. Niyo makuru tugiye kurebera hamwe gatanu kuri gatanu. Wari wo hasi handitse subscribe ubundi ukagikomeza kubana natwe ku buryo burambuye n'aya makuru. Ni nyuma gato y'iyinanga. Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu wa kabiri werurwe 2021 yaciye iteka nimero 029-01 ryirukana abofisiye 36 mu gipolisi cy'u Rwanda. Bigaragara kandi mu igazeti ya leta nimero 08 yasohotse kuri uyu wa munani werurwe 2021. Umukuru w'igihugu yashingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mwaka 2003 ryavuguruwe mu mwaka 2015, ariko nanone cyane cyane mu ngingo yaryo 112, 120, 122 ndetse n'176 n'iteka rya Perezida nimero 30-01 ryo kuwa 9 z'ukwezi kwa 7 2012 rishyiraho stati yihariye igena abapolisi cyane cyane rero mu ngingo yaryo ya 20 ndetse n'iya 70 yaciye iteka kandi bisabwe na minisitiri w'ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya leta ndetse byaremejwe kandi byarasuzumwe n'inama ya minisitiri yateranye kuwa 2 z'ukwezi kwa 2 2021. Ni muri abapolisi birukanwe mwibutse ko harimo umwe mu bafite ipeti rikomeye cyane senior superintendent cyangwa se SSP ariwe Manimbaga Kw'isi Emmanuel ndetse n'abandi babiri bafite ipeti rya superintendent Kamari Mberangabo ndetse na Kayitare Alfred. Harimo kandi abapolisi 10 bipeti rya Chief Inspector of Police cyangwa se CIP, 9 bafite ipeti rya Inspector of Police n'abandi 14 bafite ipeti rya Assistant Inspector of Police cyangwa se IAP. Abapolisi birukanwe nkwibutse ko birukanwe nyuma y'abandi bato ndetse n'abofisiye 386 baherutse kwirukanwa n'amateka ya minisitiri w'ubutabera yasohotse mu igazeti ya leta yo kuwa 16 z'ukwezi kwa 2 2021. Abapolisi bakunze kwirukanwa mwibutse ko bazira imyitwarire itanoze irimo cyane cyane kwaka no kwakira ruswa, icyaha gisanzwe gihanwa n'amategeko ya leta y'u Rwanda. Mukomeze mugire ibihe byiza. Reka dukomereze rero no mu yandi makuru nk'ibisanzwe akomeje kugenda avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ahanini rero tugiye kwibanda ku makuru rero agaruka ku musore witabye Imana akiri muto. Ni umusore witwa Nsabigaba Paul waguye mu karere ka Bugesera. Yes, reka nongere mfata uno mwanya nshimire mwese wamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje
kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu by'umwihariko no gukomeza kugira intangiro nziza z'icyumweru, ari nako kandi dukomeza kwihanganisha inshuti abavandimwe ndetse n'ababanye neza na Dani, umusore ukiri muto cyane, ni umusore witabye Imana akiri muto, ndetse ni n'umusore wababaje Abanyarwanda benshi by'umwihariko Abanyarwanda bakundaga gusenga, dore ko uyu musore ari umwe mu bakundaga gusenga ndetse no kuririmbira Imana mu by'ukuri. Nibyari ngombwa ko mfata uno mwanya ngo ngaruke kuri ano makuru, ariko nanone ni nyuma yo kumenya amakuru y'uru rupfu bitumye rwose ngaruka hano kugira ngo Abanyarwanda muri rusange badukurikira mudufashe rwose gusakaza ino nkuru, ndetse n'inzego z'igihugu zishinzwe umutekano yaba polisi ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mudufashe rwose agira igikorwa uyu musore ukiri muto wishwe amanitswe mu mugozi, ababikoze babiryozwe. Mu by'ukuri ni ibintu yobaje cyane, nibyo rero tugiye kuba turebera hamwe. Muraze rero namwe kudufasha rwose iyi nkuru ndetse n'ibyabaye kuri uno musore ukiri muto rwose bimenyekane mu nzego z'umutekano, kandi twizera ko u Rwanda ni igihugu mu by'ukuri gifite amategeko kigenderaho, kandi igihugu gikunda abaturage bacyo. Twizeye ko hagomba kugira igikorwa mu by'ukuri uyu musore wishwe akiri muto, ababikoze bakabiryozwa. Makuru make nagiye mpabwa n'inshuti ze ndetse n'abamuzi, amakuru nagiye mpabwa n'abo babanye ndetse n'abaturanyi be, aravuga ko ngo ku munsi w'ejo ni mu mugoroba yasuwe ngo n'inshuti ze, asuwe n'inshuti ze barasangira barishima nk'ibisanzwe nk'uko wasurwa n'inshuti zawe nawe bahuzuru maze bahuza urugwiro, hanyuma masaha ngo y'umugoroba arabaherekeza. Mu kubaherekeza rero ibi ni ibintu ngo bari barapanze igihe kirekire, kuko bamaze kumwica ngira ngo kubage babona ifoto ye amanitse yari yuzuye ibyondo, yari yuzuye ibyondo n'ibitaka bigaragara ko mu by'ukuri ntago yimanitse ngapfe, ahubwo bamwishe baramumanika baranamukurubangana. Abo rero bamwishe nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa na benshi bamuzi, bavuga ko ngo bamuzizaga ko yashatse umukobwa mwiza wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ngo nawe akaba yaragiye gutura yo mu gihe cya vuba cyane. Ibyo rero nibyo bikomeje kugenda bivugwa, ndetse bakavuga ko ari abantu baba bamugiriye ishyari, bakaba rero bakoze icyo gikorwa ngo kuko ni igikorwa bari barateguye igihe kirekire, ndetse nyuma yo kumwica bakaba banafashe telefone ye barapostinga, bagaragaza ko mu by'ukuri ari umuntu wari warambiwe isi, ari umuntu mu by'ukuri wari udagikeneye kubaho. Ndaza no kubereka statistics za nyuma, ni ibintu bigaragara ko mu by'ukuri ari ibintu bari barapanze bashyiraho utuntu emojis tugaragaza ko mu by'ukuri ari umuntu wihebye, banashyiraho uturirimbo two guhimbaza Imana aririmba ari no gucuranga, bigaragara ko mu by'ukuri ari umuntu umunyabyaha, ari umuntu wagomeye Imana utakifuza kubaho, ariko ibyo byose ni umupango wakozwe n'abo bamuhitanye kugira ngo bagaragarize inshuti ze ko ari umupango we yakoze wo kwiyahura, hanyuma akanapostinga izo posti zose. Ariko amakuru akomeje kugenda ajya hanze agaragaza ko abamwishe ari karibu nabo bahise bapostinga ibyo byose. Na kundi rero yitwa Dani, yarakunzwe na benshi, yari yarihaye Imana, yari umuririmbyi, yakundwaga na bose, nta muntu n'umwe yagiriraga inzika, nta muntu n'umwe yabaniraga nabi. Yari umusore ukiri muto, mamya ko nta n'imyaka 24 yari yakagejeje, yari umusore ukiri muto ngira ngo ni benshi mu muzi by'umwihariko kuri mwebwe mukunda gusenga. Yaririmbaga muri Restoration Church kuva kera kiri muto ngenda namuzi. Yari umuntu ukunda gusenga, ukunda kubana neza
Nakundi rero atuvuyemo icyo nsaba abanyarwanda by'umwihariko kuri mwebwe muri bubone iyi nkuru mudufashe rwose igere no ku nzego zibishinzwe yaba inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu by'ukuri bakurikirane iki kibazo kuko nk'uko benshi bakomeje kugenda bitangaza ntago uyu musore yiyahuye ahubwo yagambaniwe aricwa ndetse abaturanyi be bakavuga ko bumvise imodoka imuzana aho ngaho bumvise ngo imodoka izaho ngaho bigaragara ko rero yishwe ubundi akazanwa aho ngaho mu rugo yarasanzwe anaba hanyuma bakamumanika mu mugozi muri rakote yari yambaye bakamusigana isengeri mu by'ukuri rero muraza namwe ubwanyu gukomeza kugenda mudufasha kumenya amakuru ari nako namwe ubwanyu mukomeza kugenda mubitangariza hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri ibi bintu bimenywe n'inzego zibishinzwe ndetse zinakurikirane iki kibazo abakoze ibi ngibi mu by'ukuri babiryozwe amakuru yandi natwe turaza kugenda tumenya kubijyanye na Dani turaza gukomeza kugenda tuyabagezaho gatanu kuri gatanu mu by'ukuri nta kindi inkuru nyikoreye nyikoze kugira ngo igere kuri benshi ndetse ibe yanagera kuba bishinzwe bakurikirane abakoze ibi bintu bakadukuramo uyu Dani wari ukiri moto Dani twakundaga turi benshi mukomeze mugira ibihe byiza kandi mu by'ukuri twihanganishije inshuti n'abavandimwe by'umwihariko n'umuryango wa Dani mukomeze kugira ukwihangana kandi twese niyo nzira ya twese tunihanganishije umufasha we upfaka yakiri moto yaranafite inda yendaga kubyara mu by'ukuri ni ibintu bibabaje cyane ntabwo no kumvuga muri kano kanya ariko turizera yuko leta y'igihugu cy'u Rwanda leta y'abanyarwanda kiragira ikikora hanyuma uyu musore Dani ibyamukorewe bakazabiryozwa imbere y'ubutabera kandi n'ubundi abanyarwanda bakabimenya bose muri rusange mukomeze mugira ibihe byiza na byinshi navuga by'ukuri ngiye kuvuga byinshi namuvugaho byinshi kuko ni umusore wabanaga neza ni umusore waruzwi na benshi ni byinshi namuvugaho rero ariko nta kundi icyo nge ndi bukore amakuru yose arebana nabo bagizi ba nabi ndaza gukomeza kuyabakurikiranira gatanu kuri gatanu kandi nk'uko nabibabwiye twizeye ko leta y'igihugu cy'u Rwanda iragira ikikora abamwishe bakamenyekana.